Da, wari uri he fwa saa 9 ku cyumweru? Ejo. Ejo. Nari ndi Kigali Universe. Wowe wari uri he dozo? Nari ndi Butare. Deusi. Nari ndi hano Remera ngiye. Kubana neza wiri. Saa 9 wari uri? Ahantu bita muri Baritus. Saa 9 z'ejo ku cyumweru uri he? Ahibuka. Ari mu kinyo. Cyangwa wari uri hano? Wari kuri yenze? Bize ngo mwese ntabwo ngarura. Ngo yari mu kinyo. Ngari kukenya yari yagiye mu bumvirizi Sibo bayobora se yari yagiye guhura saa 9 isaha abantu benshi bari bayitegereje kugira ngo umenye ikintu bari bayitegereje uwitwa Sajimirat Karef ni unya ku bantu y'umuntu ufite amafaranga menshi mu bwami bw'ubwongereza iyo mukire wa mbere w'umwongereza w'umwongereza yego yaje isaha mbere yari yicaye mu mujyi wa Birmingham muri stade Ferguson yari yateza araza n'abandi bose batandukanye Manchester United yari yagiye gusura Unai Emery. Nazane ka gafoto kabo. Eh. Bose bicaye. Ariko nabonye ari icanya ni hoho. Mbere na mbere mbere y'umukino watekerezaga iki fwa? Natekereza ko urangira Rudi van Nistelrooy ahabwa akazi. Mbere y'umukino watekerezaga iki? Natekerezaga ko Aston Villa iri butsinde umukino. Wowe watekerezaga iki? Natekerezaga kongera kubona ubutwari bwa Magwaya. Nicyo kintu natekerezaga cyo United zi umukino. Ukimara kubona lineup n'icyo watekereje tugendane n'ukundi twatangiye nanone forward ukimara kubona lineup ubona ko defense ayikubuye mazaniye ya indi yamutabaye kwa Portugal n'icyo yise utekereje nahise mbona ko byanze bikunze mu agi nta afashe umwanzuro w'abagabo nabonaga ingera lineup yeje ngiyewe ntabwo defense ntabwo yantunguye back four back four nago nago byantunguye nago byantunguye ahubwo ngiye ibintu ntegeza ko yakora ntagara bikora byo kuzana mu kaseri byo kuzashirisha runoza gatatu inde Sandro Martinez mbona tarabikora kandi ngiye mbona ibyo ibintu bya mbere akeneye kuzakora kandi umunsi abikoze bizatanga umusaruro ndi na natunguye na Mediane yongeye guhagarika kuri ya muri buri ya buryo ya Chris Eriksen Kobi Meno na Bruno Fernandes habaye amahire yuko Mediane ya Aston Villa itari irimo abakinnyi ngenderwaho Johnny McDean Vomonana bangaba batari bahari nabo bisa nkaho byoroheje akazi ko muri Mediane ariko nabonaga ko atari amahitamo meza kongera kugarura Chris Eriksen na Kobi Meno inyuma ya Bruno Fernandes hari igitekerezo yagize kuri Renapo Nyamara kwibona nishimiye kubona abantu basaza bahagaze mu mutima defense ati cyangwa byakunda ahangaha buri inshuti ni yakwereze ko mu byago imarika gatoki bagana ahangaha ibitego kwinjira uko byishakiye nturize gukunda ahantu ageze mbona adakeneye profile ahantu ariko teni hagageze ageze abakinnyi bumva ibyo ashaka gukina bafite n'umutima wo kuza kumuha asample rusa yabo kuba ntarabonye afite umukaseri mu kibuga hagati bigendana n'iyo bakoresheje icyo bamuhereza ntawe nigeze ndirira ngiye ku munsi w'ejo kuko ikipe yakoresheje bango kinyanwe muri bo nabago baracyari muri bakinywa gerageza gukora maximum y'ibyo ashobora kuba atanga mu kibuga nubwo nashobora kuba bitagenda neza ariko cyane cyane uriye kuri no back four Eriksen ubona ko yagerageza gukora ibyo ashobora hari karita adafite nk'umukinnyi wakina mu buryo wenda bwo kugara ariko box box yeje arimo gukina agiye ku maximize njye nicyo nabonye uri muri iyi minsi akeneye abakinnyi bamwumva bagerageza kumubamo Ndiyo nyimara kubibona nicyo kintu natekereje ndavuga ni kubatekereje ku mukinyo ushobora ko yakumviza ku nsinye nubwo wenda ubwo bumenyi bw'umwanya tushobora kuba atabufite ariko buriya umukinyo ugiye kuri uru rwego gukina Manchester United ntabwo ari umukinyo w'umwanya ni umukinyo w'umupira w'amaguru ntabwo nibigize ikibazo gikomeye cyane cyane ko nabo yaba hari n'ubundi baratsindwa fwa ubusa ku busa ni resulta reflecting ijana ku ijana ibyabaye mu mukino Njye nkurikije uko Manchester United nari yari ihagaze imbere ya Aston Villa ni resulta ngiza ntunguye kuko ni aba expectingaga birenze birya kuri Aston Villa ni equipe ni expecting ishaka kuza gukora ibitari bira deo nabonaga ari equipe bijyanye nuko yari ifite forms gukina Champions League ko United iri hasi bigaragara buri muntu wese akavuye kwa lineup y'umutoza akavuye ko imitekerezo byo bivanga vanze cyane kwivangura nabonaga ari igice cyo Unai Emery ariko Nakonye najya muri statistique Unai Emery match 14 amaze gukora na Manchester United ayitsinze gatatu gusa. Season Manchester yamutsinze mu mpanda we. Ye oya Unai muri we nka Unai.
ahura na Manchester United. Amaze kwitsinda gatatu anganya nayo gatatu. Izindi match akubita. Izindi match 8 arazitsinzwe. Iyo statistique nayo nkavuga ariko noneho kera kabaye ubwo icyo statistique zavuga arayifatishije. Ndabona noneho bigiye kuhomba nayo gatsinda ku nshuro ya 4. Ikipe y'umubere na akasaruham akasamutwe. Yaramugoye. Ninde ufite icyo kwicuza kuri uyu mukino? Manchester United yataye amanota 2 cyangwa yabonye imitari. Yakuye nahushije ra. Hoite poto kufra Bruno Fernandes yarugiye Rashford yahushije bwagaraga ko bwavamo igitego. Njya Aston Villa mbona ariyo muri no match yo gusa nkaho yireba huko urebye ubu ngamba irimo kurwana. Uko mbere Unai yari yavuze ko numukino ashaka gupimiramo consistency y'ikipe muri rusange. Rero nabwo yayibonye. Yego nako batakaje umukino w'abanyuro tarimwe ariko bari Villa Park. Ku ikipe nkingi y'ubizi neza ko ushobora kwajya Old Trafford ugatsinda ibitego bibiri, ikipe gutsinda ibitego bitatu. Bitese y'inota 20. Buriya manota ntago bose ndatekereza ko Unai mbere manota yemo kubara atatu yo kwa Old Trafford ntago arimo. Kuko no ahantu yakubitiye kenshi. Yego maje ntabwo zisa. Nago zisa yego. Ariko foda tugiye kigina n'imibare. Kandi nibi keep shaka kuzanga tuvanga mu bihe bibi. Kwani shaka kugeza kiro gihe ten haga niba kiri mu ruturu zizajya kuba niba ari umuntu kiri mu kazi. Azakora ibitandukanye ibyo mukuru uyu munsi. Trust me. Niba ari umutuzo abaro yindutse shaka kwera zinyama twari mashya atandukanye nibyo ngibyo tubo tubona uyu munsi. Ijyari cyose ni ikipe yari maze kujya gutegura uyu mukino yari maze kwitwa neza imbere ya Bayern Munich. Ni Manchester yari maze gusa nkaho itibaba muri Portugal. Yatsinze ibitego ikipe ya Portugal ikayishyura. Rezili tubona zitari ziyikwiye bigendanye n'uko yitwaye mu mukino yawuyoboye. Ibyo bintu byose bikabamo abantu bategereza ko Old Trafford Villa Park United shobora kuza guhurika. Noneho byanagenda na lineup Ten Hag yari yarinye. Amazina kumazina uburyo tubaza kubona Ivanzi mu kibuga, kubona Magwaya n'abakinnyi muri iyi minsi ibigendanye n'amakosa si menshi wabarizaho. Ariko n'abakinnyi batakarijwe icyizere muri group. No muri rusange uko umupira amagumo kubona muri iyi minsi ntago ari ishusho wari kugeranya n'abari abasanzwe babanzamo. Bora afite icyo cyizere upcoming muri Manchester bose ariko abangaba basa nkaho bahabaye cyane cyane Magwaya atakaje cyizere ajya kuri bench ayahagaruka akikamata ariko bisa nkaho umuntu atakaje cyizere ibyo sokoreye ugasanga Mediane nta mukasi yarafite kwa Tino United ishobora kuza kwitwa ibitego byinshi ariko ugiye kureba icyo umukino wavugaga icyo ari cyo navugaga ngiye kuri line up ya kwishyura uyu mugabo Ten Hag yakoresheje nawe uri kipe ibuze kumwumva ubona ko nubwo bushake bwo kuza gukina uyu mukino babo fite kugeza ubwo nyine bamwe basohotse nyine bigaragara ko imbaraga z'umubiri no kunanirwa bibarangwa ku mubiri wako batanze icyo baje bashoboye gukora cyose kuko uretse mari chance ikintu cyo cya Bruno Fernandes ino kufra ino poto nyine tubona ni mari chance bayabayeho bwa uburyo bwiza bari babonye gutera igitego ikindi Rashford uburyo yahushije nabwo ni uburyo Manchester yakayemo kubara ni Manchester yageze uburyo 10 imbere y'izamu ubune bwaganaga mu izamu yega Aston Villa yageze imbere y'izamu inshuro nyinshi zigera kuri 11 ariko shot na target yari imwe ikumvisha uburyo Manchester kumugoroba ibigendanye na position wenda byajya ku ruhande rw'ikipe ya Aston Villa mu gice kimwe cy'umukino ariko United ikagarura umukino mu buryo bwayo ariko United mu kugerageza kuba yagera iyo nyota y'icyo gitego bayigize ikindi tunareba atari ikipe yakweretse umukino mubi nuko ari ikipe isanzwe iri mu bihe bitari byiza ariko ubundi ure ikipe yagiye nta pressure yihuka vana inota Villa Park bigendanye nuko isanzwe imeze aha ni Villa Park tuvuga ati season Arsenal yarahaguye City yarahaguye ayo ni amakipe abiri amaze imyaka itatu muri champion abongereza bigaragara ko ari abimeze aho ngaho igiye kavana inota uri Manchester United udasanzwe hari izindi nduru ziri ku ruhande ni inota umuntu yo gushimirwa abakinnyi kuko ni ikipe imeze neza ari mu champions league nturiyo hari ibyo yakoze kugira ngo aho ngaho yagire ikibuga cyo gutinga kuri Ten Hag uko yipanze ku munsi wejo byashobora ko yabona igitego ariko ni ekipe dukesha ko ifite umunyezamu mwiza nayo na chance kwa ku ruhande rwayo kuri Ten Hag ku munsi wejo nta kintu mbona cyo kwicuza cyahatari gihari ni izina nka Manchester rya gusaba kubakora ibyo bindago current form Aston Villa imeze neza ifite abo bakinnyi barimo bafite statistique nziza kuruta abawe kwa kuri nota unayemera ahubwo niyo umuntu akaba yavuga ngo aya marota nabone yanga kwiza kuri Old Trafford bishobora kuzaba arakazi gasaba cyase karuta nako nakorera hangaha nawe ari abakinnyi muri urebye no Mediane ye sinekeza ko ariko yabafite abakinnyi bose bangana nako bari kubanzamo ariko niko byagenza ku United yo ku munsi wejo nuko areze itanyirize zisanga ibintu bitameze neza ariko bari kamasa njyewe rero Sami all ni all wari umukino mubi ku mpande zombi pe so dire wari umukino mubi ku mpande zombi ibindi nkuko yateye kufura igafata umutambiko w'izamu Bruno Fernandes off target iyo ni off target ubundi
ni nako Lyon Bailey yarekuye umpira Diogo Dalot arawuburoka kujya hanze arawudeviye kujya hanze yabikoze inshuro ebyiri ayo na mahirwe mu mukino ariko ta nyine bibaho nyine ni ibigize umukino impamvu mvuga rero ko njyewe Eric Ten Hag ari we wakabaye kuba yicuriza muri uyu mukino suko nyobewe urwego Aston Villa iriho muri iyi minsi nta rwose iyo mba ndi no betting aba na betting ya Aston Villa gutsinda umukino bijyanye na current form ariko uko Eric Ten Hag yarakeneye uyu mukino byari bitandukanye nuko nayo yarawukeneye nubwo bose ari amatatu 3 bifuza Ten Hag match ya Porto yagiye kuba banditse ko izi match byari match zo kureba urwego noneho improvement uyu Eric Ten Hag uburyo yatsinzwemo match yanganyije match ya Porto ni uburyo bumugayisha uri imbere bitego bibiri minota 20 nyuma yaho minota 14 bagutsinze bitatu ubaye wowe wanyawe noneho utangiye kwandagazwa bitego bitatu abonye mituku ibintu nk'ibyo kumahire magwaza kumwishyurira bibi bitego bitatu kuri bitatu iyi match byari bizwi ko abobosi be bari buze kuza kuyireba Ratcliffe mu bintu yari yabajijwe mbere ya match bari bamubajije niba hari akazoza ka Eric Ten Hag hari ikintu yakavugaho aravuga ati ngiye wenda ntabwo ndi mu mwanya wanyawe kuba namufataho mwanzuro gusa hari abandi bagabo batari bari hano bamaze ukwezi kumwe cyangwa biri muri ekipe nibo bagomba kubireba icyo twe dushaka ni ugusubiza ikipe aho igomba kubiri igomba kubiri rero ntabwo ari ku mwanya wa 14 no 21 mu Burayi no 20 noneho muri Europa League hakaza iki rero hakaza n'izindi nkuru ejo zaje zivuga ko umuntu witwa Rudi Van Nistelrooy ariwe favori ariwe umukandida wa mbere ugomba gusigarana ekipe kuri interim by'agateganyo mu gihe baba bafashe umwanzuro wo kwirukana Eric Ten Hag ejo nabonye basa nkaho sinzi niba ari utuntu batumvikanyeho cyangwa se nabonye baganira basa nkaho yagaragaye basa nk'abatungana banamagambo sinzi uko basanzwe baganira ko hari uburyo ureba body language ukavuga uti bashobora kuba bano bantu basa nkaho hari ikintu runaka batumvikanaho ibyo birarangira bose uretse aba Glazers abandi bantu bose bari muri board bayoboye ikipe ya Manchester United bari muri stade kuva kuri nyiri ibintu Ratcliffe Dave undi muntu ahabonye ni Jean-Claude Bra abana abonye ndumva we ntambuye mukanya nibwo mwari murimo mubona ama video ya Avram Graza agera hariya nawe yakirwa na Ratcliffe binavugwa ko bo basa nk'abarambiwe bashaka ko umutoza yirukanwa basigaje kumva abo bahaye akazi icyo babivuga ku nama itegerejwe ku munsi w'ejo ni ukuvuga ngo byibura iyo aza kuza gutsinda uyu mukino Eric Ten Hag nibyo nubwo wenda yanganyije na Porto ariko yatsinze Aston Villa hakiyongeramo za external factors z'amafaranga agomba guhabwa uko bigomba kugenda icy'abanyamategeko babo bavuga kuri kontra byose bakicara bakabiganira bakavuga bati wenda reka twongere turebe yanganyije na Porto yatsinze Aston Villa reka tumuhereze wenda ukundi kwezi kugeza nko mu kwa 12 turebe United ikunda kwirukana abatoza bayo mu kwa 12 buryo turebe ibyo nabyo biranze ni ekipe iri ku mwanya wa 14 ku rutonde rwa champion necessami niba bavuga ngo Eric Ten Hag ya manota afite niyo mabi abayeho byaherukaga muri 90 umwaka ushize nabwo bari bafite 9 kuri 21 mu nyuma y'iminsi irindwi ayongeye amanuka mu rwego bari afite 8 zo mu mikino 7 manota 13 amaze gutakara ni ukuvuga rero iyo uri muri bukirwa kubibi kurusha ibyiza
abantu barimo baribagirwa yuko sezo yawe y'umwaka ushize ibaye mbi mu myaka inga yarya fa 40 inga umuba ubwa mbere mu mateka bivuze mu myaka umuba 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 ubwatsi wabubara bakubwiye ngo ububare aho hano ubona ko byibura gutsinda uyu mukino bakajya muri international break afite win hari uburyo byari koroshyamo umutsi hari uburyo byari koroshyamo ibiganiro babati ubwatsinze reka tureba ariko ekazigeze kizava mu nama yejo inama yejo reka nakindi kigeze ne habya 2024 2025 afite amanota 8 mbere yaho yari yagize amanota 9 waheruka kugira amanota mu ntangiriro ni Olegana Sosha 2019 2024 afite amanota 9 harya Olegana Sosha yirukanwa yino waje nuwa isaza hache moro muze intari mu ya muze nibyo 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 again pressing ikintu gyari cyo ni kimwe Rudi Van Nistelrooy ni yegeranye Swadi atangira abaganirize ejo ntuzaza inama yarangiye inama yatene yagana Rudi Van Nistelrooy ni yegeranye inama yaba Rudi Van Nistelrooy Rudi Van Nistelrooy agomba ko agomba ko ari uzatoza umukino muri weekend ya mbere bavuye mu international break most likely kunugero rinini ni Rudi Van Nistelrooy ni uzatoza harimo nzakuririra Tena gana nari muryamyeho ariko namuvuyeho kubera ibintu byinshi namubonanye agahinduka nago yigira ku makosa. Katubanze twumve Tena aga yisobanure hanyuma wende mugaruke mu. Kafite ingingo. Katubanze twumve Tena aga. Ingingo yihese. Uko yakinishije. Afite enye muri matches 7. Enye kuzigabanya. Ni matches 7 ngo andi muntu murusha. Mushake. Muri championat umuntu urusha Manchester United kinishije. Bahanganye na Liverpool. Kinishije twa igikombe. Hagati ya kirishi tirama abantu tababarike. Defense nziza twari igikombe. Biroroshye. Defense nziza twari. Ikibazo cyangiye ndakibajije. Ubwinshi bwa kirishi itini ubwinshi bwa abantu tababarike. Natsindiye mu bunzu bwa urwego rw'ibintu. Turi tune baratunganya. Oya nyine. Tuziyongera kuri kirishi. Kirishi itenye afite zimo afite amanota ngaya. 8 se. Mu mikino ngaya. Yini urezo ufata afite rota kuri buri mukino. Nibice. Arakaze da. Cyane Eric Ten Hag rekanze tumwumbe no mutoza wa Manchester United fado avuga ko ushaka ko ririzi igirizi cyo gibi byarangiranye nejo bacu ya nyuma rayitojejo igirizi byo sama hano ari umukino bura inota rega tumwumbe onde dugaruke mu kanya this is our fourth clean sheet in the season Ninchuro ya kane muri mwaka y'imikino dukina tutinizwa igitego kandi bigaragaza ibyo ngibyo ubushobozi dufite bwo kugenzura umukino mu gihe dufite umupira ndetse no mu gihe tutawufite umukino mu byukuri waruteguye neza uri umukino abago twabonye amahirwe menshi mu mikino myinshi tumaze gukina tubona amahirwe menshi yo gutsinda ibitego Gusa uyu munsi ntabwo twabonye menshi ariko twagize amahirwe nk'aho navuga amahirwe yarashoje abanye ibice cya mbere cy'umukino yewe byanakurikiwe n'uburyo bwa Bruno Fernandez kafashe igiti kizamu tugana ku musozo nabo akamahirwe atabaye ku giti cyacu ariko nabo twakinaga nabo baremye ubundi buryo umupira bagerageje gukora ariko Diego akawukuramo Mirongo inani n'icyenda n'ibice birindwi BNB Kigali FM. Yitwa Eric Ten Hag. Tuzagaruka kuri Manchester United ku munsi w'ejo. Reka twinjire mu ikipe ya Chelsea. Ushobora kuvuga kuri Ten Hag agenda azamurira. Akimara kwemera umugabekazi w'umutsindiro no kubabana mu nzu kandi ari umuntu umusaza kuza te n'umwana wo kurerwa. Akemera ko Van Nistelrooy baza kubana mu nzu imwe hariya. Tangiye kuvuga by'abanyarwanda bya bikomeye. Yakoze ibara. Abo yizaniye se bo baraje baramutabara. Uzwe Ten Hag afite bakiri. Yari kamera kajyana. Kimwe cyaka bikiwe bari muri Manchester United ubu ngubu bose ari wabo bazanye. None arapanga baragupanga Van Nistelrooy akubwira ati gute none bagatongana kamera zikabyerekana. Yakoze ibara. Tuzayiganira ku munsi w'ejo yongeye ngo yitegure neza. Abatoza bose Ten Hag arusha kinjitwa mu mashamanota.
Nako abanyezamu bose arusha kinishi tabarusha bamurusha manota. Bimaze iki? Aho twari gusanga buri mukino inota arabiri. Nababajije niba abandi banyezamu se ko ari nyewe muri kinishi tukamurusha manota. Bimaze iki? Wera tumukotinza aravuze ngo agende nahoshe. Are mu buryo haraburaga no kubyaza umusaruro. Ariko ngereka mvaze iki? Reka rero hazazuruka kubyaza umusaruro we ntago arimo. Bamuha umwanya. Ngereka no gusaba umwanya te ntihaga kuki mutamwumva. Ngereka reka nivugira ikintu kimwe. Ko te ntihaga mwese mpamu mugarika. Mpamu cyangwa nawe yigarika. Cyangwa mvuge byibura icyiza byibura cyaje kuri Manchester. Ni cyinjizwa ngarike te ni aga ni motivation speaker ariko Manchester United tugeza abantu bose bafite ibitekerezo reba kuri YouTube n'utuntu dusetsa gusa ah reka twigire kuri Chelsea.